Yes, nongeye kugusuhuza cyane nshuti mukunzi wa Rwanda Online aho uri hose ku isi hose nongeye kwifuriza kugubwa neza cyane ikaza nanone ku ishakiro ry'amakuru agezweho mu Rwanda muri Afurika no hanze ya Afurika n'iby'agaciro kuba ukomeje kubana natwe ikaze cyane uyu munsi ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa mbere 2024 reka mugezeho amakuru mashya kandi ashimishije cyane hagati y'umwuka mubi wari umaze igihe gikomeye cyane kandi kirekire hagati y'u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi mwuka mubi warukomeje gufata intera bigaragara yuko ugiye gushyirwaho akadomo nyuma yuko Evariste Ndayishimiye ashyizweho igitutu n'abategetsi batandukanye yaba abatavuga rumwe nawe yewe nabo bafatanyije kuyobora u Burundi nyuma yuko bakomeje kumushyira igitutu biravugwa yuko yaba yemeye ibiganiro hagati ye n'umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda nawe wibasiwe ku buryo bukomeye na ministeri w'umutekano w'imbere mu gihugu ariwe Martin Niteretse ahuye mwise umunyakavuyo ndetse n'ibindi bitandukanye n'ubundi bigaragaza kwandagaza umukuru w'igihugu cyane ko yabivuze mu magambo nyandagazi akanashimangira uburyo ki uri munyarwanda wese utuye ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi agiye kugirirwa nabi ku buryo bukomeye cyane ko yabizose bitangaje nyuma yuko bafunze imipaka agashimangira yuko batangiye gufunga abanyarwanda kubera impamvu z'umutekano wabo sindi genyine uyu munsi mu kukugezaho iyi nkuru twavuga yuko n'ubundi ariyo igiye gutuma imipaka yongera gufungurwa izo abanyarwanda batuye i Burundi nabo bakarekera guhohoterwa na bagenzi babo bo Burundi ndi kumwe meze neza cyane bwana munyamakuru tugiye kwinjira mu makuru akomeye cyane ni ibintu byinshi turi bugarukeho harimo kuba ibi byo Perezida Evariste Ndayishimiye yakoze bifitanye isano no kuba Félix Antoine Tshisekedi bari gukorana bya hafi ndetse bivugwa ko barimo bugushaka gutera igihugu cy'u Rwanda nk'uko Perezida wa kiriya gihugu cya Congo Tshisekedi yari yabitangaje ku itariki 18 hari Saint Therese ikinshasa ubwo yasozaga kwiyamamaza byagaragazaga ko nubundi M23 niyongera kubura imirwano yari yatangaje ko nawe azahita arasa ku gihugu cy'u Rwanda wabonye ko nubundi bafitanye imikoranire ikomeye cyane ibi rero byaje kuba byatungura abantu kuko uyu Perezida Evariste Ndayishimiye yihuse cyane ku buryo bukomeye cyane reba uyu Tshisekedi yavugiye ngo igihugu cy'u Rwanda gitera inkunga umutwe wa 23 ugeze ubona afunga imipaka se ntibyigeze bibaho ni nabyo byatumye uwitwa ni ministeri shingiro nabyo byatumye bigaruka ku buryo bukomeye mu mbonizi rero nayo uyu munsi yaje kugaragaza impamvu nyamukuru Burundi bwafunze imipaka yabwo n'u Rwanda niyo kuri ubu ngubu bigaragara yuko ari ku ruhande rumwe na mugenzi we Evariste Ndayishimiye mu mbonizi yasobanuye yuko Burundi bufite ubwigenge mu gufata ibyemezo bashaka ndetse no gukora ikigamije inyungu rusange z'abarundi bose muri rusange nibyo bikomeje kugenda biteza imagara Nibyo koko wabo warabaswe no kwikinisha habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame cyangwa se abayibuze burundu igisubizo cyabonetse muganga gakondo agukoraho rikaga dukemura ibibazo birimo ibyo kugira ingano y'igitsina utishimiye yaba ku bagore cyangwa se abagabo twirukana karande z'ubwoko bwose akarusho aho waba uri hose mu bice by'isi tugukoraho rikaka kandi tukakugezaho imiti yacu ku bindi bisobanuro ushaka kuvugana na muganga gakondo wamubariza kuri nimero ikurikira 0782 3293 922. Erega amagara seseka ntayorwa kurikirana ubuzima bwawe hakiri kare uzarushaho kuramba imyaka myinshi ariko wenda uyu munsi twihuse cyane kugira ngo tuze kugera ku ngingo nyamukuru y'uburyo ki Evariste Ndayishimiye yaba yemeye ibiganiro n'u Rwanda ku mpamvu z'uburyo cy'abarundi bakomeje kumwikoma benshi mu Burundi kuri ubu ngubu bamaze kuba abashomeri ni ukubera ko n'ubundi uyu mu perezida w'igihugu cy'u Burundi yarihuse cyane kuko urabizi ko n'impamvu Tshisekedi we adafunga imipaka ihuza u Rwanda ndetse n'igihugu cye cya Congo arabizi ko igihugu cy'u Rwanda nicyo buriya Rubavu urabizi ko ari ugaburira umujyi wa Goma awufunze se byagenda bite kandi imihanda ya Minova Sake ifunze imihanda yari ya Sake Goma irafunze
hari aho saturuka ibyo kurya bijya mu mujyi wa Goma ndetse akanareba ko hari amushaki mushaki urabizi ko nayo ariho bahinga bagiye muri uwo mujyi wa Goma nawo amaze kuba wafu nawo umutwe wa 23 wamaze kwigarura kiriya gice cya mushaki bikagaragaza ko rero aramutse abikoze arabizi ko yahomba ku buryo bukomeye cyane rero niyo nayo mpamvu uyu perezida Evariste Ndayishimiye yihuse cyane biraza gutuma rero abarundi baza kubihomberamo cyane kandi koko abashomeri kuko ni benshi bakoraga ubucuruzi bw'indagara ziriya z'indundi amamesa menshi yazaga mu Rwanda yaturukaga i Burundi rero ibyo bikorwa byose byakurugwaga n'umubare munini w'abarundi impamvu nubundi ibi biraza gutuma nubundi haba ikibazo gikomeye cyane ahubwo uraza kubona imyigaragambyo mu minsi mike cyangwa se mu masaha make ari imbere abaturage bari basanzwe bakora ubucuruzi mu Rwanda batangiye kuvuga ko rwose ibintu leta yabo yakoze ni ibintu biteye agahinda kandi nababaje ndetse basabye n'imbabazi abanyarwanda bamwe bavuga ko bitandukanyije n'ubutegetsi bwa perezida wabo we Evariste Ndayishimiye ku gikorwa yakoze kitareba ku nyungu z'abaturage we areba inyungu ze za politike zo kuba yarohereje zirangabo ze zigera ku 1000 kugeza kuri ngo nizo ziri muri Kongo akabona miliyoni 20 z'idolari murabizi ko ariko bikomeza kugenda bivugwa we niyo nyungu akomeza kureba kandi urabizi ko Tshisekedi yamaze kumva ko u Rwanda ari rwo rubi cyangwa se rukora ibintu bitari byiza ku gihugu cyabo ariko twihuse cyane reka tubanze duhere wenda dutange ingero zifatika duhere ku byavuzwe na député Gakire Pascal ubwo yanenze guverinoma kuba yarihutiye gufunga imipaka ibahuza n'u Rwanda so yo député Gakire Pascal gusa nawe uri uvuga rumwe n'ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye ukomeje kugaragaza ko iki cyifuzo Ndayishimiye yashyize mu bikorwa kidakwiye n'abandi benshi bakomeye bagiye babigaragaza banagaragaza uburyo ki bigiye guteza ubukungu kumanuka ku buryo bukomeye ugereranyije nuko byari byifasha Burundi bwari bufite ubukene bukabije birumvikana ariko kuva imipaka yafungurwa 2022 byari byarongeye gusubira mu buryo imigenderanire hagati y'abanyarwanda bisubira ku murongo ubundi député Gakire Pascal niki yavuze kuri ibi byose Evariste Ndayishimiye yakoze akaba ari nabyo byatumye kugeza amagingo yabivugwa yuko imipaka ishobora guhita ifungurwa kubwo kuba Ndayishimiye yemeye ibiganiro n'u Rwanda bimeze gute ubundi nabikubwira neza tariki ya 12 Mutarama 2024 ubwo no kukwezi turimo nubundi ubwo ministre w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane w'u Burundi Albert Shingiro ayitabaga inteko ishinga amategeko yanenzwe n'umwe mu bashinga amateka ku cyemezo cya leta yabo yafashe cyo gufunga imipaka ihuza u Rwanda n'u Burundi avuga ko icyo cyemezo cyahubukiwe kuko uko ibintu bimeze bitaragera ku ntera yo gufunga imipaka ihuza u Rwanda cyangwa se ihuza u Rwanda na ihuza u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi cyangwa se ihuza ibihugu byombi urumva ko ibi bintu yabikoze ahubutse cyane ndetse n'impamvu iri kumva abantu benshi bari gukomeza kugenda bamunenga député Gakire Pascal yakomeje agira ati kuki u Burundi bwihutiye gufunga imipaka iduhuza n'u Rwanda kandi ibintu bitameze nabi cyane nk'uko bimeze hagati y'u Rwanda na Congo kandi Congo ikaba itarafunga imipaka ibahuza n'icyo gihugu nimubona ko mwihuse mukwiregura ministre Shingiro yamusubije ko imibanire y'ibihugu imeze nk'ihindagurika ry'ikirere ko igihugu cy'u Burundi kigenga kandi cyubaha ubusugire bwacyo ko u Burundi budafata icyemezo bushingiye ku byo Kongo yafashe urumva ko ibyo ni ibintu bikomeye cyane uyu perezida cyangwa se uyu député Gakire Pascal yasubije abari bari kumubaza urumva rero nawe yavuze icyasubiza ibingi aya magambo vuze bwa nyuma na yavuzwe na ministre Shingiro ni wa wundi nubundi nakubwiraga mu mbonize uburyo kiyabonye ko impamvu nubundi nyamakuru Burundi bwafunze imipaka iruhuza n'igihugu cy'u Rwanda nubundi uyu député sorry uyu ministre Shingiro we yagaragaje yuko Burundi bufata icyemezo bashaka bagendeye ku mpamvu zabo ndetse no ku nyungu z'abarundi bose muri rusange ntago ariko bimeze bwana munyamakuru kuko urabireba neza niba avuga ko uyu ministri we yabivuze mu kwiregura ariko yabivugaga asa nkaho ahagarariye umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye gusa ariko nubwo yabivuze ntago bikuraho ku byo ba député n'abandi bayobozi batandukanye barimo n'abasirikare bakomeye mu gisirikare cy'u Burundi bagiye bagaragaza
ko iki cyemezo kireba impande zimwe uruhande rumwe rw'abayobozi bakomeye impamvu nawe atigeze n'ubundi atandukira cyangwa se atandukana no kuba amagambo y'ura president Everest Ndayishimiye yari yavuze ko ayafunze imipaka impamvu atari kuvuguruza nuko no nawe byamugeraho ingaruka zikomeye cyane kuko no umuntu uvuga ikijyana ara mu Burundi rero kuvuga ati arigumuye yavuze ibyo bintu abaturage n'ubundi bakomeza kubifata ko ura bose batabiganiye ahubwo ari president Everest Ndayishimiye okay. Twihuse mbere yuko wenda tugera ku makuru ari kuvugwa ariko nubundi mbere na mbere cyo twababwira nuko Evariste Ndayishimiye yaba akomeje gushyirwaho igitutu cyo kuba yagirana n'ibiganiro n'igihugu cy'u Rwanda kuko kugeza amagingo ya akavuga akomeje kwiyongera i Burundi abanyarwanda batuye mu buryo bafite ubutaka i Burundi bari kugerageza uburyo bwo kubambura ubwo butaka bwabo ibicuruzwa wenda bari basanzwe bakora ibikorwa by'ubucuruzi bari guhohoterwa bagasahurwa n'abarundi kubera yuko nankurikize abarundi n'ubundi bavuga uti nankurikize tuzegera tugira mu gihe tuzaba twiyumuye ku banyarwanda kuko ubutegetsi bwamaze kwemeza yuko abanyarwanda atari beza bwamaze kwemeza yuko na mubano bakeneye n'ubutegetsi b'u Rwanda yewe n'abaturage b'abanyarwanda ibyo ni nabyo bitumye kuri ubu ngubu bivugwa yuko Evariste Ndayishimiye yaba yemeye ibiganiro n'u Rwanda ariko mu kwemera ibyo biganiro agomba gukuraho icyuho cyose yashyizeho amakuru ari kuvuga yuko abanyarwanda mbere na mbere kugira ngo babashe gucurwa mu gihugu cy'u Rwanda hari bavuhanwe hari i Burundi bari kubanza kujyanwa ahantu hibanga bakahurizwa hamwe bagahohoterwa bagakorerwa iyicarubozo rimeze neza neza nk'iryakorwaga mu myaka yashize ubwo imipaka yaho yafungwaga muri za 2015 igihe habaga igeragezwa rya kudeta ndetse ikindi kandi bikaza no gutuma benshi mu banyarwanda bahaburira ubuzima cyo gihe na munyarwanda wowe wemerewe kurenga igihugu cy'u Burundi yewe nubwo wari kugerageza kuva Burundi werekeza za Tanzania ntago byari gukunda na nubwo ngubu niko bimeze kuko wenda amahirwa hari no kuba umunyarwanda yakambuka ajya muri Tanzania cyangwa se undi munyamahanga runaka ku mpamvu z'umutekano we akambuka ajya muri Tanzania yagera muri Tanzania agafata iyi mwerekeza mu gihugu cye niba ari muri Congo cyangwa se mu Rwanda agafata niba ari muri mu Burundi ari mu Burundi afata iyi mwerekeza Tanzania cyangwa se ibindi bihugu bituranye n'icyo gihugu cy'u Burundi akabona gufata iyijya mu Rwanda cyangwa se mu bindi bihugu ariko kuri ubu ngubu ntago biri gukunda buri munyarwanda wese ari gufatwa ntago yemerewe kurenga igihugu adacuwe na leta y'u Burundi ariko ibingi biraza kuba byakemuka bwana munyamakuru kuko gukemukaho byakemutse kuko ari abambere bamanutse arabambere bageze mu Rwanda ariko Evariste Ndayishimiye ari ibintu adutekerezaho niba koze ibingibi agafungira n'abanyarwanda akavuga ati nta numwe mere gusohoka ngo igihugu cyaba bakabafunga ukabona igihugu cy'u Rwanda cyo kiravuze ati abarundi muri hano mu gihugu cy'u Rwanda muryame musinzire nta kibazo amugomba kwa mwagira ibyo bigaragaza ko we ibyo yakoze bitari mu bwenge bwinshi wenda niba nabyo bikomeje kugaragazwa n'aba bayobozi yewe reka wenda tukumoze ku magambo y'umuyobozi w'ishyaka FNL uburyo ki yasabye reka wenda dukomoze kuri iyi nkuru umuyobozi w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD rya FNL Bigirimana arasaba gukomeza ibiganiro by'u Burundi n'u Rwanda bimaze igihe kandi agasaba ubutegetsi bw'u Burundi kubwira abanyarwanda bahaba n'abahagenda amagambo ahumuriza kuko babaye muri icyo gihugu mu buryo bwemewe n'amategeko bahageze mu buryo bwemewe n'amategeko nibyo bigaragazwa n'uyu muyobozi w'ishyaka FNL nubwo ritavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Burundi ariko nabo bazi bya politiki bazi imiyoborere bazi uko bigenda bazi buri kimwe gikwiye gukorwa kugira ngo amahoro agaruke amahoro bubahirize n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu uyu muyobozi n'ubundi Bigirimana yatangiye agira ati turasaba leta yacu ko yatanga ubutumwa bwo guhumuriza abanyarwanda baba cyangwa bagenda muri iki gihugu kuko ari uburenganzira bwabo bukomoka ku masezerano ya EAC n'ubundi wena tutagiye gutina cyane muri byinshi uyu muyobozi w'icyo yagaragazaga nuko we yamaganaga ibikomeje gukorerwa abanyarwanda mbere yuko yiboherezwa mu gihugu cy'u Rwanda
biri abari gukorerwa byo gufungwa bagagirirwa nabi bagakubitwa ndetse n'ibindi bitanukanye bigakurwaho muri make Burundi bugakora nk'ibyo Rwanda rwakoze Rwanda urabize ubutumwa bwageneye abarundi bari mu Rwanda bwavuze ubuti barundi kazi muri mu gihugu cy'u Rwanda muryame musinzire mukore ibikorwa byanyu nta kibazo na kimwe muzigira mugira ariko turanabize abanyarwanda ndetse anabarundi nta kintu bapfarega ubundi urwanda urundi bura uburundi n'urundi Rwanda ntago bizi mu mateka akubundi kuvuga urwanda urundi umuntu yabagavuze ko urwanda noneho burundi n'urundi Rwanda urundi Rwanda n'urundi tuvuga ikindi kimwe dutandukane kutuntu duto iyo bavuga urabyumva n'umundi nabavandimwe rero kuvuga ati urundi n'urundi Rwanda ni ibintu bizwe none rero ibi bintu uyu Ferereza wabo yakoze ntago ribuze kwishimirwa ariko muri make agiye kwemera ibiganiro ibiganiro byo finally yabyemeye bitewe n'iki gitutu arekomeje gushirwaho n'abatavuga rumwe nawe yewe ntabategetsi bewe nawe ayoboye abereye umuyobozi abakuru rwego rw'aba generali ba koloneli ba majoro n'abandi batandukanye benshi rega nazi bana zidakomanya amahembe ibi bibaho araza nawe kwisubira niko babigaragaza rero ndayishimiye bimutera ubwo babwo uko ibi byamuha amahirwe make cyane rwose apimirwa ku biganza ko nawe ashobora gukorerwa igeragezwa ryo kumuhirika ku butegetsi nk'uko biri kugendekera mugenzi we uhakurigiriya muri Republika ya Demokarasiya ya Kongo Tshisekedi byagaragaye ko uriya Tango for General Tango for ara muri Kongo ndetse na General Kifuka urabizi ko General Kifuka yafashe ikibuga cya Kamina akaza kukibahereza kubw'imuhwezi uriya rero yagize wumvishe ko bari banamufungiranye munza kugira ngo nawe bahite barekura uriya muheze Katumbi kuko bashakaga n'ubundi kumugumana biza gutuma nawe n'ubundi aita vuga ati rwose ndabyemeye mu mukuru izo ngabo yishyire yizane ariko biragaragara ko muheze Katumbi aramutse akoranye n'umutwe wa 23 cyangwa se nura mutwe wa AFC bakorana n'inanga byaza kumugendekera nawe burana nawe yatinyemo bari abasirikare barakomeje nawe Kifuka na General Tango for uriya General Kifuka ni mwene wabo wa Joseph Kabila uriya numwishywa ubushobora wenda kwa ufitanye amasano n'amasano hafa ariko ariko nubundi kigaragara nuko ndayishimiye afite ubwoba bw'uko cyangwa se wenda n'abandi bategetse bafatanyije ku Burundi bafite ubwoba bw'uko FRN na Kosori Red Tabara imbaraga ifite zishobora kwiyongera kubwo kubona abafatanya bikorwa noneho abarwanya ubutegetsi bw'u Burundi bakaba babonye ingingo nyamukuru ibashira imbere mu gukomeza kurwana barwanya ubutegetsi bwa ndayishimiye bakabona baterankunga ndetse yewe bakifatanya na bamwe mu bategetsi b'u Burundi bawe wenda bamaze kwitandukanya nibyo ndayishimiye akomeje gukora ni byinshi n'ubundi ndayishimiye ashobora kugirwaho ingaruka bitewe n'uburyo ki akomeje kwirengagiza uburenganzira bw'ikiremwamuntu agahohotera abanyarwanda mbere yuko abacyura ibyo abanyarwanda bari bamaze wenda kwigezaho mu gihugu cy'u Burundi bakabyamburwa abarundi no barega bari kugendera mu kavuyo bagahutira abanyarwanda bakabasahura ariko abo nibake kuko benshi abanyarugumu barimo ariko muri comment uraza kubibona ko harimo abavuga ko abarundi n'abanyarwanda bose ari abavandimwe rega kankubwiza sibyo kankubwire n'abanyekongo niko bavugaga ati abanyekongo turabavandimwe ariko budakeka biri nyuma yuko umubano w'ibihugu byombi umaze kuba mubi cyane byahise biba bibi cyane bamwe batwikirwa ku muhanda yewe ibaze ko no mu Burundi pa kuvuga ikinyarwanda n'ubwo butari umunyarwanda n'umunyamurenge pa kufitanya isano n'ururimi rw'ikinyarwanda uri gufatwa ugafungwa yakurutse yuko aya magambo yavuzwe na ministre w'umutekano w'imbere mu gihugu cy'u Burundi ariwe Martin Niteretse ibi yarabyivugiye avuga yuko abanyarwanda twatangiye kubafunga bagomba kubazwa mbere yuko boherezwa iwabo na munyarwanda tugikeneye mu gihugu cyacu ariko nta wigira n'ubundi ibyo biraza kuba byakemuka kuko amahoro yo rwose aragaruka bose baraza kubihomberamo ariko barundi cyane cyane baraza kuba babihomberamo kuko ntago ibyo ngibyo rwose ntago ari ibintu waba ugitekerezaho ariko ndayishimiye yatangiye kwemera ibiganiro ndetse no kuba yasabira imbabazi ibyo yakoreye abanyarwanda ibyo abanyarwanda bamaze iminsi bakorerwa akavuyo bamaze iminsi bakorerwa n'abarundi ibi ngibi biraza gukemuka abanyarwanda wenda ubu ngubu twavuga yuko bari Burundi umutima watangiye gusubira mu gitereko niko twabivuga Burundi umunyarwanda ufite umutekano rwose
ni bake cyane kandi biri kubasaba n'ikiguzi cyo hejuru ku buryo bukomeye. Ariko kuba ari gufatwa nk'abanzi bakomeye kandi b'igihugu uko abanyarwanda rega bafatwaga muri Kongo ndetse bakifatwa no muri Kongo kugeza na n'isaha ni nako bari gufatwa mu gihugu cy'u Burundi. Nibyo nakubwiraga n'ubundi biri buze kuba byahuzwa n'uriya Tshisekedi ndetse na Evariste Ndayishimiye bari fitanye umubano ukomeye cyane muri iyi minsi warabibonye ko aba bose ibiganiro by'ibanga nibiki nibiki byose nibyo bikomeza kohereza zirangabo z'abazarendo ku mupaka ntago ari wazarendo gusa harimo ingabo z'abarundi harimo FRDC ariko bakabambika nka bazarendo kugira ngo bajijishe naho ubundi bara bose ni ba wazarendo barimo ariko hakabamo n'ingabo z'abarundi ibyo rero byo kuba babigeza se ku mupaka w'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Kongo ibyo bya bisobanuke so gushaka gutera igihugu cy'u Rwanda ariko icyo twabwira nago bizaba kuko ingamba zarafashwe abiru bavu bahawe ibiganiro abaturage b'urubuva bahawe ibiganiro bahabwa ingamba bakwiye gufata ndetse bakwiye no kugenderaho mu rwego rwo kwicungira umutekano ndetse no kurinda igihugu cy'amavuko kurindira ubusugire bw'igihugu bakabona ikidasanzwe bakitabaza inzego z'umutekano akabona ikintu itameze neza bakitabaza ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu muri make kuri ubu ngubu naho babona aho bapfumurira kugeza ubu ahubwo byari nuko kuko mu Burundi buri cyo nakubwira ibintu byivangura biracyariyo ibintu byamuka ati umututsi umuhutu byo biracyariyo rwose ni ibintu bizwi Burundi birahari rero abarundi benshi bakomeje no kubyitwaza bakomeje kubyitwaza ku buryo bukomeye bagira n'abanyarwanda hari nabatanga ubuhamya bwo buryo ki ibi byose biri gukorwa ariko burya nabandura bose iyo virus iteye handura bacye ariko ntago haboramo abazima hari abazima rero harimo ba depute Gakire Pascal ndetse n'abandi batandukanye bamushyigikiye yaba batavuga rumwe Ndayishimiye yewe n'abavuga rumwe nawe bakomeje kugaragaza yuko ibi byose bidakwiye Evariste Ndayishimiye rero hategerejwe inama ikomeye ari buze kugirana n'abayobozi batandukanye b'i Burundi barimo aba depute aba komiseri ba polisi aba generali ba ministri batandukanye ndetse n'abandi batandukanye muri rusange inama rero niyo iri buze gufatirwamo igisubizo cyuko imipaka iri bwongere gufungurwa cyangwa se igakomeza gufungwa ikindi kandi hakaza no gufatirwamo umwanzuro wo kureka abanyarwanda bagakomeza kubaho neza bisanzuye ariko iki kintu naga abanyarwanda bakibagirwa kuko bibaye ku nshuro ya kabiri abanyarwanda bagirirwa nabi bakuru binakomeje gutya nta munyarwanda uzongera kumva ngo yagiye Burundi reka biragoye cyane kuko Burundi kuri ubu ngo bahamaze kuba habi cyane kurusha kuba ku butaka bwa Kongo aho ya nanone kamubwire sibyo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo wenda reba ikintu kimwe sibyo imipaka siyigeze ifungwa sibyo nawe urabizi neza kandi arabanyarwanda bakijyayo nubwo atari benshi kandi ntago bahohoterwa nkuko aba bahohoterwa n'abahohoterwa nabo babashinjwa kuba bafitanye imikoranire na M23 ariko i Burundi va kuba uri umunyarwanda nubwo aho ufite imyaka 2 urafungwa nubwo waba ukiri mu nda ya nyoko ufungwanwa na nyoko muri make nabari basanzwe bafite imiryango nabari baragiye Burundi bagashaka abagore bagashaka abagabo kuri ubu ngubu nabo nago batekanye ni ibintu rwose kuri ubu ngubu bimaze gufata indi ntera ku buryo bukomeye okay twasoreza kuki rero niki twabwira abantu gishya gihari ngo dutegereze byiriya nama Ndayishimiye ari buze gukorana n'abayobozi bo mu nzego zitandukanye z'u Burundi mu rwego rwo gushaka igisubizo cy'amahoro hagati y'u Rwanda n'u Burundi nibyo twategereza kugira ngo n'umuntu tuze kubahereza andi makuru atari ivumbi ndetse urabona ko amasaha amaze no kuba yatugendana mukanya gato nubwo twagaruka n'izindi nkuru zitandukanye ndetse tunagaruka kuri iyo nama iba imaze kuba yaba icyo gihe nirangira munamenya ngo ibintu byifashe bite ese bimeze bite kugira ngo abantu bumve ko tuba dufite na fact nyinshi cyane ya ubwo ngo rero reka dutegereze igisubizo Evariste Ndayishimiye ari buze guha abayobozi bafatanyije kuyobora Burundi ku cyemezo gikomeje kugenda n'ubundi giteza umwuka mubi ese Ndayishimiye aremera kugirana ibiganiro n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda bigarura amahoro cyane ku Rwanda rwo rugaragaza yuko rwiteguye gukora icyagarura umubano mwiza hagati y'abanyarwanda n'u Burundi muri make amahoro akagaruka ibintu bikaba
munange ibikifata neza cyane. Ibindi rero turakomeza kujya tubikurikirana. Turagushimiye cyane, igitekerezo cyawe ni ingenzi, ndetse no gukora kuri sabone cyangwa se subscribe na hasari buto itukura ni iby'ingenzi. Nuramuka uyikoze urabucanye kubiri no kubura inkuru zose nshya n'andi makuru yose mashya cyane. Ciao ciao.